Banyarwanda banyarwanda kazi reka mbasuhuze mbifurize kugubwa neza aho muri hose ku isi mbifurize kugira ibihe byiza no kunezerwa mu mimo nyimera ngusuzuye munyarwanda mu gihugu cy'u Rwanda kandi suhuze nawe munyarwanda uri mu nkengero yarwo nenda kubanza kujya nkubwire amakuru ya nonanga cyangwa se yara yatugezeho mu ijuru hagati handi mwebwe mamuryamye nkubwire cyarayeho utamenye icyo ngusaba no kugira ngo banze ukore subscribe noneho numara ukora subscribe ikiganiro gisangizwe inshuti n'abavandimwe nyemera rero ugire gutya ukande kuri share ugisangize inshuti cyangwa se ukande kuri like kugira ngo nange igihe kimwe niba bagiye kungura internete bazabikore nk'akazi cyangwa se bazabikore nk'ibiyubahisha makuru rero ni menshi yarayeho abapfuye bapfuye abafunzwe bafunzwe nk'uko musanzwe mubizi abibwe bibwe ni ibintu byinshi bitandukanye ariko amakuru y'ingenzi nshaka kukuzanira mumbabarire gato yambanze suhuza ariko abanyarwanda di hari abanyarwanda babagizi ba neza bari mu bihugu bitandukanye ari abari mu Rwanda ari abari mu nkengero zarwo nk'abari mu Bugande Mozambique za Malawi South Africa yewe no hirya no hino nariko sinakubagirwa na cyane cyane kubibutsa ko 2024 umukandida rumwe rukumbi umukandida ni Inir pour bâtir muhaguruke twubake bivuze ngo umukandida nta wundi ni Padre Thomas Nahimana nk'umuperezida w'abanyarwanda umuperezida ugiye kuza nyine rimwe na rimwe burya Imana yurize cyane ibiri kugutegura igihe kirekire cyo guseka n'umunyarwanda ugiye kuba yagarura agaseko ku matama y'abanyarwanda cyangwa se kuduhanagura ya mara yose twarijijwe n'ingoma mbi zagiye zituranga tutarobanuye muri make rero nkabanje imbere yanyu ngira ngo mbabwire kuri iyi nkuru mwese mushobora kuba mwumvise cyangwa se mutari mwumva ariko ntago byoroshye murabyibuka mu minsi yashize nk'uko mwabonye aka video nashyizeho mu minsi yashize twabonye wazarendo ku mupaka wa kuri petite barriere abantu b'igisenyi ubwo wenda bwemwe murahazi ngewe numva gutya ariko petite barriere iyo numvise petite barriere mba numva ko ari umupaka mutoya wa wundi w'abanyamaguru abanyamagare abanyesoko abanyadukoko abanyaduhene babandi bavana utuntu tworoheje bavana mu gihugu bajyana handi ariko hatabayeho means of transport cyangwa se ubwikorezi buremereye icyo bita petite barriere mvuga ko gitandukanye cyane na grand barriere kuko grand barriere ibaho ibintu bijyanye na check up ibaho ibintu byinshi nyine aberaho ibintu byinshi abaho security iri hejuru cyane kuko nyine nk'uko byumva ni grand barriere n'umupaka mukuru muri ibyo rero twabonye amashusho y'abazarendo bari ku mupaka mutoya w'abanyamaguru w'abagenzi basanzwe nk'uko bavuga kayira gasanzwe bari ku mupaka w'u Rwanda na Congo nk'uko bisanzwe mu mashusho ya cyangwa se mu nkuru zacu dukunda gukoresha turavuga duti banyarwanda kazi nimukanguke mube maso umwanzi cyakamije nuko wasinziriza agasimuka zikanga umugizi wa nabi yabagereye mu bana arimo abica cyangwa se arimo abanywa amaraso urucogocogo bishatse kuvuga iki rero twari turi aho ngaho tubona ibikoresho bimwe na bimwe bya 2023 bavuga ko basigaje ku rugamba atari bitabigeje imbunda 30 cyangwa 20 ariko izo mbunda mu buryo bwo kubikemura neza byo kubikora neza bakoresha icyitwa ironi
kumubwira umuntu ngo ni kazungu nyamara ari blari black amugava ati kazungu bite nyamara ari umwirabura baravuga ngo bafashe imbunda za FARDC mu buryo bwo kwerekana ibikoresho byabo babicije kuri FARDC kugira ngo uwumva yumve kugira message itambuke ubwo rero bafasha na isembo na message yari inona abantu babiri bari bo baganira umushuti wanjye yanyereje anyereka message y'umusirikare arimo aganira na mugenzi wambwa ati kabisa ubutwambutse bene wacu babamereye nabi muri Congo babaye 2023 tugiye gutanga umusada kuko ibintu ntago ari amahoro nk'uko wabibonye imbunda dusigaje zirabarirwa ku mashyi ntago ari ibyo gusa rero ntago ari ibyo gusa nibyo nababwiraga nti Banyarwanda mugirene ntago ndanga kugira ngo ntumwe umunyarwanda zagwibgaho nibintu ati ari yiteguye wisanga biraje birakugwiriye ubuza umuryango ubuza abana cyangwa se imitungo yawe bigendeyemo sibyo gusa nakubwiraga nyemera ubanze ukore subscribe noneho numara ukanda kuri subscribe cyangwa se ukoze like nze nkubwire ibiganiro ikiganiro nyamukuru gitumye nza no kuvuga ngo ku mupaka nimugoroba wa Rubavu Irubavu biri kuvugwa ngo Congo yateye u Rwanda biri kuvugwa byashyizwe mu majwi ntago biri confirm debate biri mu majwi y'abantu ugendeye kuko niba mwibuka neza umugabo witwa Fulgence yo kuneramwe twese TV yarababwiye ababwira amakuru y'inyeshyamba za 2023 zahawe birindiro cyangwa se zahawe ubuhungiro mu kigo cya gisirikare cyo mu bigogwe ababwira ko uyu aba bantu aho mwari muzi kigo cya gisirikare officially cyabaye kigo kinyeshyamba kuko nubwisho bw'abasirikare bamwe na bamwe aho hagiye hafotorwa cyangwa se herekanwa udushuro tumwe na tumwe makenga ari hanze arimo yihagarika n'abandi ba koloneli bagenzi be babashije gutoroka bagahunga muri Congo ubwo rero twari turi aho ngaho tujya twumva amasasu akomeye yakaze cyane imirwano itari yoroshye ku mupaka w'u Rwanda na Congo abanyarwanda bamwe na bamwe babipfiriyemo hari ari abakongomani baba bakomerekejwe n'abanyarwanda bagiye berekana ibikomere by'uko ari amasasu cyangwa se ibitoyi byabakomerekeje bivuze ngo rero aka kanya u Rwanda cyangwa se igisirikare cy'u Rwanda RDF gifatanyije na 2023 bari ku bwoba buteye ubwoba bahangayikishijwe n'ibyo ari byo byose kuko mu minsi yashize ni inkuru zifrowinga na step ku step mu minsi yashize muribuka tiwewe akora inama y'abasirikare akababwira ati ngiye kohereza babyita how do you call it babyita brigade sheshatu zijye gufasha wazarendo mu kuba bashaka umutekano wacu mu burasirazuba bwa Congo nuko rero niyo mpamvu twese tujya tukumva duti ahangaha byagenze gutya ahangaha byagenze gutya ntago bimeze neza abanyarwanda kazi umunyarwanda rero uzi ubwenge wumvira ahangaha burya aravanga imfubyi yumvira mu rusaku kandi habwirwa benshi akumva beneyo nenda kukwibutsa nti abo bakubwira ngo ni amahoro bibiliya bivuga neza ngo burya ntayo umunyabwenge rero yumve icyo umwuka abwira itorero nakubwiraga ngo igihe kirageze kubera ko ibyo byose uri kumva nibise igihe kirageze kugira ngo noneho iryavuzwe ritahe nshatse kukubwira iki rero niba barashe mu Rwanda ni ibyanyabyo uretse ko mu mubizi nyine n'abantu bano bajya bagira n'ubuntu bw'ubutaktike bakora bakirasa kugira ngo babone urwitwazo rwo kujya muri Congo cyangwa se rwo kohereza izindi ngabo bazibwire muti murabona ko tugenderewe bakohereza abandi bana ariko uyu munsi biratandukanye n'ibyo utekereza burya ngo gusure ntumusura kwita ikiburanyo uko bwije nuko bukeye kagamarambo kakajya kwica abakongomani akajya kwicisha abana b'u Rwanda none bambwiye batoke buryo urasa ntago urasa amazi urasa amasasu kandi natwe turayafite urushya wumve ubwo rero byanga byakunda ushatse wabara amasaha ushatse wabara iminsi ariko nzi neza ko byanga byakunda yatogose igiye kuva kuziko tukarye iyatogose igiye kuva kuziko turye muri make ndi kuvuga ni ibyatogose birahiye isaha igiye kugera isaha irageze ngo twegera meza banyarwanda kazi mbere na mbere dushima Imana ishobora byose ni umukiza wacu hamwe n'umwami wacu Yesu Kristo utanga amahoro agatanga urukundo agatanga umutekano nituze mu buzima bwacu uwo nguko bwije nuko bukiye mujye mutoza n'abana kumukunda
kandi uko bwije nuko bukeye mu mwubahe mu muhereze icyubahiro cye. Reka mbasabire kuramba, mbasabire kuguga neza, mbe nsubikiye aha ngaha. Ndagaruka ku mugoroba, mbafitiye inkuru nziza, mbafitiye inkuru nziza nubwo hari abitareba, ariko mbafitiye inkuru nziza cyane cyane cyane. Ndabararitse kugira ngo mube hafi ku mugoroba, turaza kuganira rwose. Ingaho mugire ibihe byiza, ariko ntibagirwe gukanda kuri subscribe cyangwa se ngo ugire gutya usangize ikiganiro inshuti, kugira ngo ejo batazagwibwamo n'ibibombe batari biteguye bari bazi ko ibintu ari amahoro amahoro. Urakoze cyane, sigara kuri Mugene TV. Ndayishimiye Aristide, ndabakunda, bye.